Ko nari ngukumbuye. Yo, nari ngukumbuye cyane. None se andi makuru? Cyane meza. Ku kazi biragenda? Reba data we, iyo utaza buriya nari guhita nanjye njya muri Nyabarongo. Aha. Niba se umeze ute? Sha, ndaho ngaho nyine nanjye. Chéri, ni ukuri nari ngukumbuye, ni ukuri. Nanjye nari ngukumbuye. Ese wumva umeze ute iyo unkumbuye? Nanjye mba ngukumbuye cyane. Ubyumva ute se? Mba numva ngushaka nyine. Chéri, none uyu munsi ndumva tubirangiza. Nta kibazo. Hari ikibazo ufite? Ntawe. Njye nicyo ngukunda, ngukundira kutajya uhakana. Rero dore inzu nakubwiraga ni iyi ngiyi. Bo imaze, ngereranyije, imaze kujyaho 320,000,000. Rega nanjye niyo mpamvu ngukunda. Z'amadolari. Urumva rero amafaranga ntabwo yapfuye ubusa. Ariko rero rwose twagera tukareba uko twabigenza. Dore igihe kibaye kirekire. Tugomba kubana, ibintu tukabikura mu mpapuro tukabishyira mu bikorwa. Kubanza tukabibwira ababyeyi. Oya, ababyeyi ntabwo ari ngombwa. Mbese ababyeyi nibo bazakurongora? Erega ababyeyi bagomba kumenya ko tugiye kubana. Oya, ntacyo. Buri isezerano rya mbere ni mu mutima. Ntabwo isezerano rya mbere ari ababyeyi cyangwa umurenge cyangwa akarere, ahubwo isezerano rya mbere ni umutima, sibyo? Kuko abantu bashobora kuba batarasezeranye imbere y'amategeko, ariko mu mutima bahuje kandi ibintu bikagenda neza. Nanjye nkaba ngukunda, ibyo ni byo sezerano rya mbere. Bishatse kuvuga ko rero n'ubu ngubu ushaka ntiwataha, sibyo? Ahubwo tugere tujye mu cyumba turebe uko twaba. Uyu munsi wababwiye ko udataha, ariko chéri, ni ukuri ngukunda nk'inkima, ku buryo nanakunze nasara, ariko Imana izandinde gusara. Nanjye ndagukunda. Chéri, ndakwemera. Nanjye ndagukunda. Noneho ubu ikintu gisigaye, ndimo ndateganya kugura imodoka yitwa Range Rover. Igura 715,000,000. Hano ufite amafaranga, chéri. Oya, ntubizi se? Njye ngira ikirombe buriya cya zahabu. Ngira ikirombe cya zahabu buriya. Niyo mpamvu nakubwiraga. Ubundi icyo nashakaga, nashaka kuza ukamba hafi, ukajya unjerera amafaranga, ukajura imitungo, ukamenya amazu ndi kubakisha ubu, ahantu bita Igisangani, ahantu bita mu mujyi wa Kigali, ahantu bita i Rusizi, mu karere ka Rusizi, aho bita mu murenge wa Rwimbogo, mu kagari ka Mushaka, mu mudugudu wa Gakombo, nahubatse inzu y'icyitegererezo. Nabonye n'iyawe. N'iyanjye. Chéri, ko numva uri umukire. Njye ndakomeye. Ntabwo wigeze wumva umuntu kuri YouTube bamamaza witwa Maguru Maguru? Ndakwemera kandi ndagukunda. Nanjye ndagukunda. Urukundo rwacu ruzarambe nka sima nyarwanda, sibyo? Kandi ntukabure amata iwacu twateretse. Rero reka tugire turebe uko twagira hariya mu cyumba, ubundi ibindi turajya kubivugana. Genda ubanza woge, nuva muri douche turajya twaganira. Ariko ndaziguha. Nk'umuntu ushaka urundura ahora. Ariko usakuza nk'uwayubatse. Bose, bimeze bite? Ni amahoro. Ni amahoro, ni amahoro ki? Twebwe COVID yaduhejeje mu nzu. Ese COVID yabahejeje mu nzu, yera no mu mufuka? Nese kuko ubizi ko nta muntu ukirya, nta muntu ukiryama, uragira ngo bigende bite? None uburyo umuyaga se? Ni leta itugoboka. Leta n'umubyeyi we kagira Imana we. Dore yaraje isanga ngiye kugwa muri iyi nzu, iraza iravuga uti ikajyamo ibishyimbo, ikampa umuceri, ikampa amavuta, igasoruda gatomo, ikampa na suruduwi na nani na ya mavuta bitwa y'igihagari. Ariko ababosi nta n'isoni mugira koko. Uraje tari tari tari, ese urateze cyangwa uje n'amaguru? Uraje wirukanka ngo uje kwishyuza amafaranga y'inzu. Ubu se amafaranga y'inzu, kubizi ko tumaze imyaka 2 turi muri COVID, amafaranga y'inzu ni abanyakuye koko? Ese iyo myaka 2 imaze utarya? Ni leta yatugobotse nyine. None leta ko ari umubyeyi, itaza kutugoboka twari kubaho gutya? Chéri, umva nkubwire. Uyu ni aba ni babandi bashinzwe gutwara imyanda, sibyo? Oya, witonde ubanze numve ahantu ikibazo kiri. Ugiye muri dushe nta kibazo, njye ndaza Mbwira ahantu kukubwira. ikibazo kiri. Njye ndaza kukubwira, sibyo? Ugiye muri dushe Oya, njye witonde ubanze numve ahantu ikibazo kiri. Jye ntwara imyanda, je suis Dani. Mbese ushaka cyangwa udatwara Ndi imyanda? kwishyuza inzu. Amafaranga y'inzu? Cyane. Chéri, wirirwa umbeshya ngo iyi nzu ni iyawe, wayiguza miliyoni 300. Chéri, urambeshya. Oya, ntabwo ari ukukubeshya, ntabwo. Ushaka amafaranga y'inzu ra? Cyane. Nese uyu nguyu yambwiraga ibiki? Iyi nzu ni iyiwe, si iyawe? Ni iyanjye rwose. Nese iyi nzu yayikuye he? Iyi nzu, reka nkubwire, chéri. Uri kumbeshya. Ndi kukubeshya. Iyi nzu yavuye Iyi he? nzu ni iyanjye, ahubwo ni uko nafashe amafaranga muri banki bayiteza cyamunara. Ubu n'uyu wayiguze. None uyu mugabo ushaka kumugira ikigogi, inzu si iyiwe. Oya, oya. Ajya kuzana amafaranga y'inzu kumujyana nk'aho ngo ayore imyanda. Chéri, umva nkubwire, njyewe Itore kumbeshya, ngiye kurunda imyenda yanjye nigendere ko ntabwo nashobora. Chéri, umva nkubwire, umva. Oya, Oya, ntabwo umva nkubwire, byakunda. umva nkubwire, chéri. Uragenda. Ubu se kunsenye yungutse kutumye umugore agenda bikunguye iki? Inzu ni iyanjye ariko. Ku inzu ari iyawe se ubu bivuze kuza kunsenyera? None se ubasha kurongora utarishyura n'inzu? Ubu se kunsenyeye wungutse iki? We nturi umugabo, uwagusenyera byagushimisha? Ese wumvaga uzaza urongorera mu nzu yanjye utaranyishyura? Ubu se yuza ukambwira buhoro byari kugutwara iki? Ubu se kutumye umugore agenda akaba anjyaniye inda? Itora banza nkubwire, uri imbwa imwe mbi nkubwire. Urumva umbeshya ngo ino nzu ni iyawe, nta soni. Chéri, ni ukuri, reka nkubwire. Ubu se uyu muntu yaje kufite amafaranga y'inzu ariko atari inzu ari iyawe? Chéri, umva nkubwire, Ngo nawe guza miliyoni 3, miliyoni zingahe? Chéri, Uri imbwa wowe. Chéri, umva nkubwire, ni ukuri, reka nkubwire. Umva. Inzu yari iyanjye, ni uko banki yayiteze cyamunara, sinamenye ko uyu nguyu ari we wayiguze rwose. Chéri, wambabariye ko, chéri, ko nagukundaga, wagarutse ko. Ariko mana yanjye, mana yanjye, nzakora iki? Fata amaguru ko. Niko wa kigabo we, cyakobanye wagira ngo kisiga amamesa. Ubu ko usenyeye umugore akaba agiye wungutse iki? Ubu ngubu iyo uza uvuga bukeya byari kugutwara iki? Nari kuvuga buke gutari iwanjye. Ubu se ko uyu mugore anjyaniye inda uzayibyara? Bibyara se njye ndabyara? Ndabona ndi umugore. Cyakora reka nkubwire, nimba ari uko ababosi mwitwara, buretse ejo nanjye mu gitondo nzagenda ngurishe isambu y'iwacu, nanjye nubake inzu. Uraza unyikangataho. Icya mbere, COVID yaraje, ibyo urabizi, sibyo? COVID imaze kuza yaje isanga mbana n'uyu mukobwa, uranyumva? Ndangije tumara imyaka 2, nkumazemo amezi angahe ubundi kugira ngo unteze abantu? Ni imyaka 2. Imyaka 2. None se ko iyo myaka 2 ko ihwanye na COVID, uranyishyuza iki? Ntakwishyuza se? Na banki ari banki ubwayo yorohereje abakiriya bayo, noneho uraza untera hejuru. Ngomba kukwishyuza. Jya kundega none. Kuko nyubaka nta musada wigeze umpa. Nta tegeko ryasohotse ko abantu bari muri guma mu rugo bazajya bishyurwa amafaranga cyangwa se bakabirukana mu nzu. Iyo préavis yo muri guma mu rugo nta, umva, genda wayijyana ku mudugudu, wayijyana ku muyobozi w'isibo, wayijyana ku karere, nta muyobozi n'umwe uzemerera kuyisinya ngo nimba abantu bababwira kuguma mu rugo, bababwira kujya hanze, gusohoka bakarara hanze. Rero icyo nkubwiye cyo, amafaranga yawe ndayemera, ariko nzayaguha muri 2050 cyangwa se uzarindire Yesu agarutse. Mu gihe Yesu ataragaruka nanjye nzaguma muri iyi nzu. Ariko boss, turetse n'ibyo ngibyo, dore n'inzu, inzu yawe nta kibirenze, abandi bari gusana. Reba kwa Filipari, urabona batari gusana? Genda urebe, reba kwa nani, kwa Sentore, urabona batari gusana? Papa, akumiro ni umwenda umwe koko. Nishyuje abagabo benshi, ariko uyu maguru we ndabona mbereye icyorezo nka COVID kabisa. Ndabona ari nka gereza sha. Reka ngende, tuzabikemura.